Ahora y'Imana aho muherereye mwese bakunzi b'imfura 250 aho muherereye mu Rwanda mu burasirazuba bwa Afrika Afrika muri rusange muri America Asia mwe mwese aho mudukurikiranye muherereye turabasuhuje amahoro y'Imana abane namwe reka dutangire tukubwira wowe utarakora subscribe banze ukore subscribe ukanda ukantu kumutuku hirya hari inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere umunsi ku wundi mu bintu byiza byinshi dutegura nk'uko mumaze kubimenyera imfura 250 turacyakomeje wa mugambi turacyakomeje ya gahunda yo kwigisha u Rwanda abanyarwanda tukabigisha uduce tumwe na tumwe ibintu bimwe na bimwe bijyanye n'ubukerarugendo ubukerarugendo mu Rwanda buhagaze gute ese ubukerarugendo bugamije iki ni byinshi cyane ubukerarugendo tuzagera kwigaho byinshi kimwe ku kindi buri munsi nk'uko twabibabwiye uyu munsi twagiye tumaze iminsi mu buhinga ngandura bukungu ubushize twavurebye ku cyayi cy'u Rwanda uyu munsi tugiye kureba ikawa ese wabonye gute icyayi cy'u Rwanda ibyo twakubwiye n'ibyo duhora tukubwira buri munsi comment zawe like share kugira ngo tujye tumenya nimba ibyo tubaha bibanyura cyangwa se icyo mwadusaba kugira ngo duhindure uwo munsi rero reka twihute cyane tugiye kureba ku ikawa y'u Rwanda ikawa y'u Rwanda amavu n'amavuko ikawa ihagaze gute si ikawa imarira iki umubiri ese ikawa yangiza iki umubiri ese ikawa economy ifasha iki ubukungu bw'igihugu byinshi cyane tugiye kureba muri iki kiganiro gitoya twateguye tugiye kubagezaho ikawa rero reka dutangire twivuse cyane batubwira ko kuva abamisiyoneri binjira mu Rwanda mu mwaka w'1994 ikawa yateye imbere iba kimwe mu bihingwa by'amafaranga menshi mu gihugu hafi ya 95% y'ibishyimbo n'ubwoko bwiza bwa arabica variété bourbon hamwe n'umubiri wuzuye amavuta ya silik hamwe n'ibimenyetso by'indabyo za orange na calamer nyuma cyangwa se nyuma y'amavuta ya silik ibimenyetso by'indabyo za orange na calamer iri nyuma yayo igiti cy'abahinzi bato kingana n'ibihumbi 150 batanga ikawa hirya no hino mu Rwanda ariko gusurwa bishingiye cyane kuri Gisenyi hafi y'inkombe y'ikiyaga cya Kivu amakoperative y'abahinzi bamwe na sitasiyo yo gukaraba batanga ingendo zisobanura inzira y'ikawa mu mwaka umuyobozi umusozi mumbabarire umusozi ukwiriye ikawa urabagirana icyatsi mu mwaka wose hamwe na sheri ya kawa ihinduka umutuku wa cranberry itukura igihe isarura ryiteguye mu bisanzwe hagati ya Gashyantare na Gicurasi bimaze gukusanywa ibishyimbo bijyanwa aho basera cyangwa se bamesera aho bitondekanywa n'intoki bigasunikwa bigahinduka kandi bigashyirwa mu ntera baca bakumishwa n'izuba cyangwa se baca bakumishwa n'izuba muri eclat yazamuye mbere y'uko bajyanwa gusya cyangwa se bijyanwa gusya gusebwa byinshi mu gusya bibera hagati muri Kigali bityo ingendo zo mu kirere cyane ziri ku mirima ingendo zo mu kirere cyane ziri ku mirima no gukaraba hano twagiye kukubwira amasitasiyo amwe n'amwe
ya habera iryo kusanyirizo bakukarabira abantu bakarabira bakasera estasiyo ya mbere tugiye kureba estasiyo ya Kinunu. Kinunu urebye neza ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu nko mu birometero 20 mu majyepfo ya Gisenyi. Kinunu ni hamwe mu hantu hazwi cyane mu gusura kawa bitewe na vista nziza. Kinunu agura share y'ikawa ku buhinzi babarirwa mu magana baba kandi bahinga ikawa hafi yo gukaraba hamwe n'ibibanza bitarenze 1/4 cya hegitari. Ifite kandi ubufatanye n'amakoperative menshi yo mu karere n'amashyirahamwe y'abahinzi. Kugera ku bwato cyangwa ku igare, Kinunu akora cyangwa ikora urugendo rutangaje rw'umunsi avuye Gisenyi, kandi birashobora cyangwa se bishobora guhuzwa byoroshye no gutembera cyangwa kuzenguruka mu nzira ya Kongo Nili. Tugiye kureba ingoboka hano. Ingoboka, ihuriro ry'ingoboka rifite icyicaro hafi y'umudugudu wa Kavu Kayove mu nzira ihuza Kigali na Karongi, rikora imirima myinshi ndetse na sitasiyo zo gukaraba muri ako gace. Harimo n'ahantu heza cyane h'imirima yo ku kirwa cya Nyamirundi gishobora kugerwaho n'umudugudu muto uva ku mugabane wa Afurika no kubyara Arabika izwi n'abamenyereye isi yose. Kugira ngo ubushishozi bwimbitse Kezi Noir ikwirakwiza ikawa ivuye mu makoperative atandukanye no mu mirima mu gihugu hose. Hano bakomeza batubwira ko abashyitsi bafite inyungu zidasanzwe barashobora hamwe no guteganya gato gutegura gahunda yo gusura aho gukorera hose. Kubasuye bisanzwe biragoye hejuru ya Kinunu kugira ngo nyaburanga. Kezi Noir ifite izindi sitasiyo 3 mu kiyaga cyo mu majyaruguru harimo Kebumba, Nkora na Rugamba. Amajyepfo ya Karongi ni Shangi, Kivugiza na Shira. Hafi y'umurwa mukuru sitasiyo ya Buriza iri hagati ya Kigali na Gicumbi. Inararibonye ya kawa ingoboka. Ikindi kibazo cya kawa urugendo mu Rwanda, ihuriro ry'ingoboka rifite icyicaro hafi y'umudugudu wa Kayove mu nzira werekeza Karongi, rikora imirima myinshi ndetse na sitasiyo zo gukaraba muri ako gace. Harimo n'ahantu heza cyane h'imirima yo ku kirwa cya Nyamirundi gishobora kugerwaho n'umudugudu mutuva mu mugabane wa Afurika. Sitasiyo ya Kinunu amaboko ku burambe bwo gukama ikawa no gukodeka gutondeka Kinunu urebye neza ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu nko mu 2020 mu majyepfo ya Gisenyi. Kinunu ni hamwe mu hantu hazwi cyane mu kuzenguruka ikawa bitewe na vista nziza. Kinunu agura share y'ikawa ku buhinzi babarirwa mu magana baba kandi bahinga ikawa hafi yo gukaraba hamwe hamwe
ushakishe kandi wishimira uburyohe bwa kawa sura ushakishe kandi wishimira uburyohe bwa kawa nziza ya Afrika. Afrika nziza mu gihugu cy'imisozi igihumbi. Byagaragaye ko bishimishije kuba kiriya bacu benshi urimo gusura u Rwanda kuri safari y'ingagi cyangwa uzenguruka umujyi. Ni byiza ushobora gutekereza kugeramo cyangwa se kongeramo cyangwa kuhita wakora coffee tour. Inararibonye kugira ngo uryohereze safari yawe. Hano ushobora kuba waje gutembera mu gusura ingagi, uje mu kureba parke, uje gusura gukora tour ya Kigali cyangwa se umujyi wari wose. Hanyuma biba byiza iyo wahise winjizamo ugasura ugakora tour y'ikawa kugira ngo experience yawe ikomeze kwiyongera. Urugendo rwa kawa mu Rwanda n'ubundi buryo butandukanye bwo kubona ibyiza mu rugendo mu Rwanda. Mu bisanzwe usura ukaryoshya ikawa itangaje iryoshye muri resitora y'u Rwanda, ukibaza uburyo itunganywa kandi ikura. Ni byiza ubu ni uburambe kukujyana kuri sitasiyo yihariye y'ikawa y'u Rwanda. Ikibazo cya kawa hamwe n'ibihingwa ya popon arabic biri mu cyiciro cyo hejuru ku isi. Nubwo icyayi cy'u Rwanda gishobora kuba aricyo igihugu cyohereza ibicuruzwa hanze mu gihugu, urugendo rwo mu cyaro cy'imisozi igihumbi ruzaguhumura amaso ku gihingwa cya kawa ndetse na sitasiyo zivumbura aho ibyishimo ibishyimbo biva mu Rwanda muri iki gihe. Bihingwa kandi bikozwe kugira ngo abantu babikeneye. Isi umusozi ukwiriye ikawa urabagirana icyatsi kibisi umwaka wose, aricyo isarura giteguye. Sheri ikawa ubwayo itukura umutuku wijimye wa kiranberi kugira ngo uvuge ko biteguye kuvanwa. Igice cy'ibihumbi n'ibihumbi by'abahinzi bato batanga ikawa hirya no hino mu Rwanda. Wahita wibaza ese u Rwanda rukuraho ikawa? Mu Rwanda aho ibiyaga biguruka bihurira n'imisozi miremire, ikawa niyo soko nyamukuru yinjiza imiryango myinshi. Ikawa y'u Rwanda ihingwa ku misozi yo mu turere two hejuru cyane, hagati ya metero 500,600 2,200. Hano ibiti bya kawa n'ibice bigize imiterere kandi bimaze imyaka myinshi. Tuvuge ese ni hehe u Rwanda ruhinga ikawa? Mu Rwanda ikawa yiganjemo cyane mu nkombe z'ikiyaga cya Kivu mu burengerazuba, mu kiyaga kiri hagati mu Rwanda no mu karere k'amayaga mu burasirazuba. Wahita wibaza se ikawa igira ingaruka zihe mu mbonezamubano, cyangwa se ni izihe ngaruka mbonezamubano za kawa? Impamvu dukeneye iterambere ry'imibereho muri kawa, ibiciro bya kawa bitajegajega bigira ingaruka zitaziguye mu kubona amashuri, amazu, ibiryo, ubuvuzi n'ibindi nkenerwa. Gutandukanya imiterere y'abahinzi benshi ba kawa birashobora gushyira ibiciro byinshi ku bintu bifatika
nko kugura ibikoresho cyangwa gutwara umusaruro. Nizengaruka ku bidukikije bya kawa. Igihingwa gitunganya ikawa gikunze gusohora imyanda mu nzuzi zitera umwanda n'ibibazo byanduza bishobora gutera etrofasi za sisteme y'amazi no kwica ibimera n'inyamaswa. Nk'uko ikawa ikenera kwiyongera niko isoko ryiyongera kandi haza batanga isoko. Batabibaza ngo ikawa yo mu Rwanda ni iki? Amakuru agezweho ikawa cyangwa se amakuru agezweho y'2021 ikawa yo mu Rwanda ya Tesia n'iyindi nkomoko imwe ikomoka ku buryo burambye 100% ya Arabic. Ibi bishyimbo bihingwa mu kiyaga cya Kivu hafi ya metero 5,500 hejuru y'inyanja. Ibishyimbo bitunganyijwe neza kandi byijimye bikaranze kuri roster y'ubukorikori. Ni gute imihindagukire y'ikirere igira ingaruka ku musaruro wa kawa? Ntabwo bitandukanye n'ibindi bihingwa byinshi n'ubutunzi. Umusaruro wa kawa wagabanutse kubera ihinduka ry'ubushyuhe, amapfa maremare no kongera udukoko twangiza. Rero nk'uko imihindagurikire y'ikirere ishyira umusaruro wa kawa ya Arabia na Robusta bigira ingaruka ku itangwa rya kawa. Bourbon yogejwe ikawa ni iki? Bourbon ni ubwoko bwa Coffea Arabia. Bourbon ikura neza mu kuburebure buri hagati ya metero 1,000 n'2,000 kandi itanga umusaruro mwinshi wa 20 kugeza kuri 30% ugereranyije na Tipia, ariko itanga ikawa isa. Bourbon ifite urwego rushimishije rw'ubucuruzi rushobora gutanga umusaruro n'ingeso yo gukura ariko muri rusange ishobora kwandura indwara n'udukoko. Wahita wibaza se nk'uko twabivuzeho ikawa yaba ari mbi, ese ikawa yaba atari mbi, ese ikawa mbi yaba ari iyihe, cyangwa ikawa mbi gute? Kimwe n'ibiryo byinshi n'intungamubiri, ikawa nyinshi ishobora gutera ibibazo cyane cyane mu bice by'igifu. Ariko ubushakashatsi bwerekana ko kunywa ikawa zigera kuri 4 cyangwa 8 z'amakawa ku munsi ari umutekano. Tubaza ese tubonye ko ikawa ishobora kuba mbi, ese nibaba gute mbi? Tuvuga se ninde utagomba kunywa ikawa? Ese byagenze gute kugira ngo umuntu nanywe ikawa? Hariho ibintu bike ugomba gusuzuma mu gihe uhitamo niba ugomba kunywa ikawa. Nta muntu ibiryo cyangwa ibinyobwa bizakora cyangwa ngo bisenye ubuzima bwawe bw'igihe kirekire. Ikawa ya kafeyine ntabwo isabwa kuri abantu barwaye rubagimpande, urugero ngo umutima utera bidasanzwe. Wahita wibaza ngo bigenda gute iyo unywa ikawa buri munsi? Niba unywa ikawa buri munsi, uzubaka kwihanganira
kandi hamwe nayo ingaruka zizabanye ikintu nyamukuru gikora muri kawa ni kafeyine itera imbaraga ishobora gutera imbaraga mu gihe gito mu rwego rw'ingufu imikorere y'ubwonko umuvuduko wa metabolique no gukora imyitozo ni gute ibikorwa by'ubukungu bifitanye isano n'ikirere imihindagurikire y'ikirere yakongera umusumbane bw'amafaranga hagati y'ibihugu kwiyongera gake ku bushyuhe buringaniye ku isi kugeza kuri degresiyos ebyiri ugereranyije n'urwego rwa 1990 byavamo urwego rudasanzwe rw'isoko mu gihugu byinshi bikiri mu nzira y'amajyambere ndetse n'ingaruka nziza ku isoko mu gihugu mu bihugu byinshi byateye imbere kutika ikawa yogejwe irasukuye igufasha kuryoherwa n'uburyohe bwose bw'inkomoko n'ubwoko butandukanye uhereye kuri acid kugeza kuri icyo kintu kiryoshye cyangwa imumuro nziza y'indabyo ikibazo nyamukuru ku nganda z'ikawa ni ukureba ko gutunganya koza bisukuye ibidukikije nk'uko biri mu gikombe wakinahita mwibaza mwese ese ni iyihe kawa nziza ku buzima wakwibaza ngo niyihe kawa nziza ku buzima kunywa ibikombe kimwe cyangwa bibiri bya kawa y'umukara buri munsi bigabanya ibyago by'indwara zifata umutima n'imiyoboro harimo na stroke ikawa yirabura nayo igabanya urwego rwo gutwika umubiri ikawa y'umukara ni imbaraga za antioxidant ikawa yirabura kandi irimo vitamin B2, B3, B5 ikaba kandi irimo manganese na potassium hamwe na magnesium hano tuvuga se ikawa yakwangiza uruhu ese ikawa yangiza uruhu ibyo bimeze bite nubwo ikawa idatera asini ubushakashatsi bumwe buvuga ko bushobora kuba bubi kafeyine ituma wumva ko uri maso kandi ukangutse ariko nanone biganisha ku guhangayika cyane mu mubiri imisemburo ya stress na cortisol ishobora kongera amavuta yakozwe na gland ya sebaceous bivuze ko ushobora guhura cyane no gucika rero inshuti zacu inshuti z'imfura 250 nibyo ngibyo twaguhitiyemo ku bijyanye na kawa y'u Rwanda ndetse tunavuga na byinshi ku ikawa ese ikawa yangiza iki ese ikawa ni nziza ese ikawa ni mbi ese ikawa ifite ibyo dukeneye yego byose mu kiganiro twabahaye mwabibonye mwabyumvise ko ikawa ni nziza irakenewe ku buzima mu mubiri irakenewe hari intungamubiri ifite nyinshi cyane umubiri ukeneye irinda indwara ndetse n'ibindi byinshi nk'uko mwabyumvise rero reka tugushimire tugusaba kuzajya ukomeza kudushyigikira ukora like ukora ushyiraho comment ushyiraho sharing ku bandi ndetse n'abatarakora subscribe
ni karibu nago haruzura ndetse ariko cyane cyane comment zanyu ku biganiro tubagezaho tukabategurira nimba bibanyura ese twategura hiki ese twahindura hiki reka rero tushimire wowe tunakwifuriza amahoro y'Imana n'imigisha myinshi ituruka ku Uwiteka. See you next time. Hasta la vista. Imana ibarinde.